Ibihe byiza mwese mukurikiye BTN TV aho muherereye hose ndakeka ko mukomeje kugubwa neza mugererwa n'ibiganiro televiziyo yanyu mukunda yabashyiriyeho. Ibi rero ni umwanya tubagezaho uko bihagaze ku kijyanye n'indwara ya coronavirus cyangwa se COVID-19 ikomeje kugira gute ikomeje kuba yahangayikisha isi. Muri kumwe nanjye rero Latifa Bantege. Ni ukuvuga ngo ku nshuro ya mbere ku isi amabwiriza ari muri Afurika ni nayo ari muri Europe ni nayo ari muri Amerika ni nayo ari handi hantu hose kubera iki kuko indwara ihangayikishije isi ari indwara imwe rukumbi ifite ibimenyetso bimwe yica kimwe kandi yandura kimwe akaba ariyo mpamvu rero tugeze gute dukomeje kuba twabashishikariza gukurikiza amabwiriza muhabwa n'inzego zibishinzwe zishinzwe nyine ubuzima cyangwa se zishinzwe kuba zareberera uburenganzira bwa muntu cyane cyane ku bijyanye n'ubuzima ku Sweje ni mugoroba twabonye itangazo ivuga yuko ejo kutariki 3 z'ukwezi kwa gatatu nta murwayi wanduye iyi virusi mu Rwanda hari bikaba bivuga yuko rero umubare ukiri abantu 70 banduye iyi ndwara ariko ibyo rero ntago bikuraho yuko tugomba kujya gute tugomba gukomeza kwirinda iyi ndwara murabizi amategeko amabwiriza ndetse n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye bijyana no kwirinda iyi ndwara harimo kuba wakwirinda kujya ahantu hagiye hatandukanye harimo kwirinda kuba wajya gusura abantu cyangwa se kuba wajya ukazi mu gihe bitari ngombwa ngira ngo murabizi ko buri munsi tugira gute dushishikariza abantu kuba wakwirinda kujya ahantu atane abantu ikintu cy'ambere hashtag ya mbere ni stay at home wowe uraguma mu rugo kugira ngo abantu bawe ubashe kuba wabarinda cyangwa se ubashe kuba wakwirinda kuba nawe wahura n'iyi ndwara turagaruka rero mu kanya ku mpamvu nyinshi umuragomba kwirinda ariko tonda turebere hanze y'u Rwanda ho byifashe bite no kuvuga ngo kumugaba ni w'Afrika umubare uracyari mwinshi cyane kuvuga ngo mu bihugu byinshi bya Afrika kuko ibihugu bigera ku 8 gusa muri Afrika nibyo bidafite iki cyorezo cya COVID ni ibihugu bikeya ariko nabyo bishobora kuba biri muri high risk zone cyangwa se bishobora kuba biri ahantu hakomeye cyangwa se bishobora kuba biri ahantu hateye ubwoba nimba ibihugu birenga 50 byo kuri Afrika byose uvanyemo ibihugu 8 gusa byo bidafite iki cyorezo ni kuvuga ngo nabo ubwabo bari mu kato nabo ubwabo bagomba gushyiramo imbaraga nyinshi zikomeye ku mugabane rero wa Afrika ibihugu bigiye bitandukanye bikomeje kuba byagaragaza yuko bifite iyi ndwara ya COVID-19 cyangwa se iyi virusi ya corona kuri Afrika urebye ahanini ibihugu binini nibyo bikomeje kuba byahura n'iki cyorezo ariko si binini gusa kuko nibitoya bifite nk'u Rwanda turefite kandi ni igihugu gitoya ni ibihugu bito biri muri Afrika ariko urebye nka South Africa bageze ku mubare w'igihumbi na 326 bafite iyi virusi ya COVID igitangaje nuko igihugu kiri muri South Africa mo hagati Lesotho iyo ntayo bafite ukibaza uburyo bakoze kugira ngo birinde iyo ndwara kandi ari igihugu kiri mu kindi mo hagati ariko bitavuze yuko Lesotho nabo bafite ibyago byinshi bingana nk'igihumbi ku ijana kuko nimba igihugu cyose urimo hagati ari wowe utayifite aka geste gatoya gusa nabo bashobora kuba bahita bakwandu ku mwanya wa kabiri muri Afrika hari igihugu cya Egypt gifite abantu 609 ni mu gihe Morocco ifite 516 naho Algeria ifite 511 ndetse Tunisia ikaza ku mwanya wa gatanu ifite abantu 312 ibi ni ibihugu urebye bikora ku nyanja yambukiranya igana haruguru muri Europe akaba ariyo mpamvu rero niba iva muri Europe kugera hariya ikomeje kuba ari nyinshi tugarutse nanone ku isi naho umubare umaze kuba munini cyane Amerika kandi ikomeje kuza ku mwanya wa mbere aho ifite abaturage benshi barenga ibihumbi 164 bamaze kwandura iyi ndwara no kuvuga ngo umubare wa Amerika ukomeje kwiyongera indwara igitangira twavugaga yuko mu Bushinwa aribo bantu benshi baba baranduye iyi ndwara ariko byaje kugaragara yuko aho yagereye muri Amerika yahise ihindura isura ndetse n'ibindi bihugu zanyuvutse ikibazo kiri muri Amerika ni ikihe ni kuvuga ngo ibihumbi 134 n'abantu 300 cyangwa se 400 barengaho
bose bamaze kuyandura mu gihugu cy'America ni mu gihe ubutaliyani buri kuza ku mwanya wa kabiri n'abantu ibihumbi ijana ndetse na Espanye ikaza ku 1,207 ni mu gihe ubushinwa buri ku mwanya wa kane abantu 1,001 barenga bose bamaze kwandura indwara ariko usa nkaho yo yagabanyije ndetse na German ikaza ku mwanya wa gatanu ifite 1,607 mu kanya ndimo ndareba video ngira ngo mu bindi biganiro biza kuza tuzaza kuza kuyibagezaho mu buryo burambuye ni uburyo abaganga bo muri Wuhan babashije kuba bavanwa muri Wuhan bakajyana ahandi hantu kugira ngo babashe kuba bakwitabwaho ubwo rero abaturage bo mu Bushinwa babasezeraga baravuga bati mwatubaye hafi mwarakoze kireka ibyo mutari mufitiye ubushobozi mwabashije kuba mwaturinda iki cyorezo yewe n'abakirwaye babasha kuba bagikira bitavanyeho umubare yuko abapfuye ukiri mwishi kuko barenga 3,305 akaba rero ari umubare wabashije kuba wagwa mu Bushinwa kuri ubu turi kuvugana ndabona mu Bushinwa hamaze gupfa abantu batanu Germany hamaze gupfa abantu batanu ni mu gihe muri Amerika hamaze gupfa abantu 17 umubare uracyari mutoya ndetse n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye ku isi kuri ubu ubutuvugana muri aya masaha hamaze gupfa abantu 63 umunsi uracyari mutoya murabizi yuko bigeze saa 10 saa 11 utangira kubona abantu bagira gute imibare yiyongera igenda iba myinshi ariko si ukuvuga yuko nta kubaba batagize ngira ngo bimwe twavugaga cyangwa se bimwe twigeraga byo kuvuga ngo abanyafrika ntago bafata cyangwa se abantu mu bihugu bishyushye ndashaka kukubaza muri Irani ni igihugu gikonja kuba ngubu bageze ku 41 iki rero ni igihugu nanone cyazamutse mu buryo bwirukanka cyane aho usanga yarahageze nta byumweru bitatu bishize ariko umubare wamaze kwicwa ni coronavirus ukaba umaze kugera ku 2,757 urumva rero aho n'ugutyo bihagaze ku ruhande rw'isi cyangwa se aho ngaho rwose tutabasha kugera ariko aho twebwe tugera n'amaso yacu imibare nayo ntago ari myinshi cyane ariko iyo urebye ukabona ko nko ku munsi w'ejo ushobora gusanga nko muri Espanye hapfuye abantu 700 na abantu 400 ku munsi umwe ni ukuvuga ngo utitaye ukuntu igihugu kingana utitaye uburyo igihugu kibaho cyangwa utitaye w'abana bari bo iyi coronavirus irafata kandi irica kandi yica vuba iyi ndwara igitangira kuza abantu baravugaga ngo oya abantu ngo muri Afrika ntago coronavirus yadupata ugasanga abantu bicaye barimo baratera story bati twe niyadufata turi abanyafrika amaraso yawe y'ubunyafrika burya nta budahangarwa burimo kuri coronavirus kubera yuko nishaka gufata umuzungu wayibonye ikiza bwa mbere ikamwica wowe urimo kuyikerensa ntago yakurebeye izuba bivuze ngo rero niba hari ikintu umuntu agomba kwirinda ni ukwirinda iyi ndwara ya coronavirus amategeko n'amabwiriza murayazi umunsi ku wundi habe mu makuru habe mu biganiro bitandukanye aya mategeko n'amabwiriza buri gihe turayabwirwa ariko kuyakurikiza bikomeje kuba ikibazo mu gitondo twaganiraga aho basanze musanze barimo kwiterera story mu rugo rwose banywa bakoze ka house party abo ngabo bona bagira gute bashyira ubuzima bwabo mu kaga ntagara aho ngaho honyine mu gihugu cy'Ubuhinde ubwo bashyiragaho itegeko ry'uko nta muntu ugomba gusohoka ry'uko nta muntu ugomba kugenda mu nzira akora ingendo zitari ngombwa abaturage barigaragambije bavuga bati turabaho gute ni gutuma urashobora kuba yaguma mu rugo amasaha 28 dutunzwe no gucuruza ku muhanda dutunzwe no kujya ku kazi abenshi ni abadokteri bakagenda abandi basigaye ugasanga ntago bemerewe kuba bagenda habaye ikibazo cy'uko polisi yinjiye mu nzira ikubita abaturage nabi cyane buri kanya kandi ibintu biri seriye abagiye gusenga barakubiswe abagiye guhaha barakubiswe abagiye mubibona amakuru agiye atandukanye biba ngombwa ko ku munsi wo ku cyumweru perezida cyangwa se vice perezida cyangwa se premier ministre ministre w'intebe w'Ubuhinde byabaye ngombwa ko asaba imbabazi igihugu cyose akavuga ati twashyizeho ingamba murazikerensa zishyirwa mu bikorwa mubifata nabi ariko byari ngombwa arakubwira ati iki gihugu ni kinini cyane ni igihugu gifite miliyari imwe na miliyoni 300 z'abaturage nidukerensa iyi virusi izatwica itumare murabizi ko iki gihugu cyacu ni igihugu kiri mu iterambere cyangwa se cyateye imbere ariko n'abakene nabo bafite umubare munini cyane nitubikerensa rero urasanga abantu benshi baguye muri iki cyago kandi twakabaye twakirinda biba ngombwa ko asaba imbabazi akavuga ati mubyihanganire bizakomeza kuriya kandi bizakorwa kugira ngo tubashe kuba twakwirinda niyo mpamvu rero nayo uri kugenda mu nzira ubona yuko biba ngombwa ko bakwaka icyangombwa
kugira ngo ugaragaze ahantu ugiye cyangwa se kugira ngo ubashe kuba wasobanura ahantu ugiye kugenda ugiye gusura umuntu mukorana kugenda ugiye kureba umuvandimwe kugenda ugiye kureba abantu nk'ubu ngubu banataye kujya ku kazi nibwo uyibuka umuntu wari uri no kugishusha utasuye umuntu wari uri gikondo utasuye nago ari ngombwa ku ngubu ujya kumusura muhamagare cyangwa se umwandikire ubu ngubu ntago ari ibintu byo kuvuga ngo urifashe uragiye kereka umuntu ugiye guhaka avuga ati ngiye ngiye guhaha cyangwa se ngiye kwa muganga cyangwa se ngiye gushaka ibikoresho by'isuku muramwe murabizi serivisi zitangwa izarizo ndetse n'izigomba guhagarara n'iziye ako ushaka kubona umuntu mu nzira agenda akavuga ati nari ngiye kurambura amaguru bantu n'uso ubu ngubu muramaze icyumweru mu rugo urarambura amaguru ntugera mu nzira uhure na covid uyigaruka kanira bo mu rugo numara kwiganukana bo mu rugo usange nabugize gute usange nabo urabakongeje akaba ariyo mpamvu rero tugomba gukurikiza amabwiriza akurikiza ntago ari ngombwa gukora ingendo za hato na hato waba uva mu karere ujya mu kandi waba uva mu murenge ujya mu wundi mu gihe bitari ngombwa nimba ari ngombwa nawe uzaba ufite impamvu ifatika impamvu yumvikana mu gitondo ufite guhura n'umuntu ukamubwira ati se wowe ugiye hehe ngiye hano hirya ngiye kugura ibirayi ngiye kugura ibitunguru ngiye kugura amata uwo birumvikana afite agakapu wagiye guhaha yewe umwatsa n'amafaranga yakwereka bwana umuntu yambariye kuteri n'agatreningi ati narindi kurambura amaguru ngiye hano ruguru ku muhanda ihangano yaramburire mu rugo ndabizi ko hari uburyo burenga ijana waramburira amaguru mu rugo utagiye ku muhanda ufite kuba warahuye n'umuntu ufite coronavirus wajya ku muhanda ugasuhuza mugenzi cyangwa se ugahura na mugenzi wawe bikaba byaba gute bikaba byaba wa mwanduza ibintu byo guhurira ahantu rero hatandukanye twakoze ubukwe cyangwa se dufite amapati yo mu rugo agiye atandukanye ibyo byose ntago byemewe ntago babuze umuntu kuba yagera gutse kuba yanywa uragenda ukagura ibyo ushaka kunywa ukabijyana mu rugo ukicara ukavimvira neza ugashyira televiziyo yawe ukagireba mukuru agiye atandukanye ari kugize gute utarimo gutumira abantu batandukanye ngo muze musangire mu rugo kubijyanye rero n'amakwe yo hagenda bake bashoboka cyane cyo nabonye n'abantu amakwe bagiye ntago ari ngombwa gukora ubukwe abantu badahari tuzarindira covid ntagahora gahanze nayo izagira igihe ishire nibyo tukiri bazima tuzakora ubwo bukwe nta kibazo ibindi bagiye babuza bitandukanye ni ukuba abantu iyo umuntu itabye imana kujya mu kiriyo urabizi ko mu kiriyo haba hahuriye abantu benshi cyane iyo rero ugiye aho hantu ufite gusanga wahakura iyo coronavirus ibindi rero umuntu yirinda ni mu gihe yumva ushobora kwitsama cyangwa se gukorora upfuka ku munwa kugira ngo utabasha kuba wakwanduza abo ngabo muri kumwe aho ngaho wangiza ukambara uturinda munwa twawe kandi ukatwambara mu buryo bwa bugenewe gusangirira muri rusange nabyo ntago ari ngombwa ahubwo umuntu ashobora kugenda akagura ibyo kurya akabijyana mu rugo nk'umuryango muba mudasohoka muri hamwe ni sawa ariko nanone abantu baba bavuga ati dusohoke tujye hanze tujye gusangira ibyo ngibyo ntabwo ari ngombwa yuko wajya kubikora uzarindira igihe coronavirus zarangirira ubundi bashe kuba wagira gute wakongera gusohoka gukora ahantu bitari ngombwa cyangwa se ahantu ukenera gukora n'intoki kora uko ushoboye ntukoresha intoki zawe mu gihe utambaye uturindantoki abakoresha elevator cyangwa se asanseri barabizi ubu ntabyo kugenda ucyondapyonda uko wiboneye kiraho inkorora inkokora cyangwa se ushaka ikindi kintu ukoreshaho kugira ngo ubashe kuba wabona serivisi hari abantu bagenda bahobera inzu agenda afata ahantu hose uko ashaka ntabwo ari ngombwa kugenda uhobera inzu fata discipline yo kugenda witekerezaho kugenda witekerezaho ari njyewe kugenda mu nzira ukumva umuntu aragusuhuje mutabipanze wabona kunyuzeho agahita gusuhuza nyine gutyo gusa ubu ngubu ni ukwirinda umuntu akwegereye mubwira ashyiremo disitansi ya metero imwe kugira ngo mubashe kuba mwaganira niyo mpamvu rero ibyo bintu byose ubasha kuba wabyirinda ibyo kugendana ku bw'iyo ugenda ukora ahantu hose kuri esikariye ugenda ukora ku nzu ahantu inguni zose wagiye ushyiraho amakashe ntago ari ngombwa yuko ibyo bintu ubikora ibi rero n'ibindi bigiye bitandukanye ugomba kubyirinda kugira ngo ubashe kuba warinda ubuzima bwawe urinde n'ubw'abandi ikindi abantu bajya ku kazi mwihangane nimugera mu rugo mujye mwihangana mbere yuko mwinjira mu nzu mbere yuko mutangira kugirana ibiganiro n'abo mwasize mu rugo mubanze mwisukure
mubanze mwisukure iyo myenda mwambaye menye hano mwishyira ubwo mubanze mukarabe intoki mubanze mwoga umubiri wose niba uri umubyeyi usuhuza abana ubasuhuze byibuze uvuye kwisukura umubiri wose kugira ngo utaze kugira n'ikintu ugera gute ubazanira ababiriwe mu rugo wagiye kwazi kugira ngo ubashe kuba wakomeza akazi kawe bari mu rugo kubera kukwirinda nube rero ari wowe ugera gute ari wowe ubanduza ikindi abashyitsi bose mubandikireho yuko rwose bazagaruka igihe bizaba byatangajwe yuko abaremere kongera gusurana kuza kuvuga ngo naje gusaba amazi yo kunywa narinje kubasuhuza narinje kubareba ntabwo ari ngombwa ikiza rero nuko twakomeza gukurikiza amategeko n'amabwiriza dusabwa rero na Repubulika y'u Rwanda cyane cyane Ministeri y'Ubuzima reka rero nshimikira hanga ikiganiro anti coronavirus campaign tuzahura ku munsi w'ejo mbibutsa ariko ku saha ya 12 muza kuza kubana none mubona ayandi makuru agiye atandukanye mukomeze kugira ibihe byiza cyaho cyaho.